guys, sinzi na mujya mubona ukuntu content creation yo mu Rwanda ariyo scam ya mbere yabayeho. Ikindi kugira ngo ukore content mu Rwanda bisaba kubanza gutandukana n'ubwenge, ukabanza ukigira ikigoryi. Bitabaye ibyo sha content mu Rwanda kuyikora biragoye tu. Reka nguhe urugero, reba Gitaf yigize ikigoryi akajya avuga nyine ibintu biterekeranye, ukamubaza amasaka masakarameno icyumba nyine akakubwira ibintu bidahuye. Gitaf amaze kuba icyamare ku rwego utabyumva. None ejo bundi yakoze n'indirimbo bita Aragitosa, ngira ngo sinzi na mwarabonye uburyo kiri ku boosting, iri kuzamuka, imaze kugira 1 million views. Ama challenge kuri TikTok, kuri Instagram, ama challenge ni menshi kabisa. Muzarebe Mikinaga promote iyo bashaka kwibonera views cyane mama, iyo bashaka kwibonera views tu Mikinaga promote bagira gutya, bagategura prank, bakavuga twatandukanye, bakikorera nyine iyo content, kandi ubona ko ari ibintu bijya rwose abona amafaranga bo barayabona, kandi ibyo bintu ntabwo biba ari ukuri. Niyo mpamvu nanjye mfashe umwanzuro kugira gute yo gutandukana n'ubwenge, ubundi nkikorera content zifite ubutumwa nta ndirimbo ya Gitaf. Hari undi mutipe nawe cyakora kimaze igihe wibasira abantu, nawe udashaka ko abantu batandukana n'ubwenge. Nuriya mutipe bita Emi ukora ku gihe wandika inkuru. Uriya mutipe bita Emi ukora ku gihe niwe muntu nyine udakunda iterambere ry'abandi. Niwe muntu udakunda iterambere ry'abandi. Ngira ngo Emi ejo bundi yagize gutya afata Bruce Melody, oya ni kera ashize igihe, afata Bruce Melody ya ndirimbo bita Kinyuma, aravuga ati Bruce Melody yagiye kuyiperforminga muri event ya polisi. Bruce Melody baramusoha, ariko ibyo bintu ntibyari ukuri. Yandika n'inkuru, noneho umuntu nagaye cyane nkanamuga ni Kerema wafashe iyo nkuru akagenda nawe akayivuga ngo Bruce Melody yagiye kuririmba Kinyuma ngo baramusohora. Ariko ibyo bintu mu by'ukuri nta gihamya byari bifite, nubwo byari n'ukuri, ko Bruce Melody yarakoze performance irarangira, ibintu birarangira. Urundi rugero abasaza ba Nyamabondo, ba Nzovu, ba Yakamwana, baba tipe nta bintu bavuga birimo ubwenge pe, uretse kwisekereza abantu, ariko ubundi nta bwenge baba nyine, ibintu baba bavuga nta bwenge baba burimo. Ni ibiganiro nyine biri aho ngaho, biri socialite, ubuzima bwabo, ubucyo ukuntu ngo bikundira indangamirwa ngibiki, kandi abantu turabikunda kubera ko nyine baba bari kuvuga ibintu bigize gute bidafite ubwenge. N'iki kiganiro ndi gukora nta somo uri buze gukuramo, nta butumwa, ni ibintu ndi gukura hirya ngakura hino, nkungikana nyine gusa ibitekerezo kugira ngo nde mfate iki attention ya. Ariko ndabizi n'ubundi urakirira kugeza kigeze ku musozo. Ndabizi ikiganiro kizagira views ziri munsi y'igihumbi, kandi ni ibitekerezo ndi kwikurira hirya, nkajya kwa Nyamabondo iyo ngiyo, nkafata entertainment nkayivanga na politike. Undi muntu bagiye kubabwiraho nuriya mutipe bita Kasuku Jeskuza Mpango, na content nzima nyine wavuga ngo yigisha abantu afite, nyine tuntu gutuka inyangarwanda adaweza akaba ari kwiriye. Ibyo ngibyo birahagije gusa kugira ngo yibonera views, kandi nta n'umuntu nyine nta muntu ushobora kumuveba abona views nyinshi kubera iki nawe yafashe umwanzuro wo gutandukana n'ubwenge. Cyakora yavuze nyine life span ye, cyangwa se uburyo yabayeho mu bihe byashize. Nayo ngo ajya akora content ngo ari kwigisha imibare, ngo ari kwigisha physique, ngo akigira umuntu w'initi cyane, nguze ubwenge kabisa, ngo imibare, ngo physique, ngo biology, ngo kubera ko ari byari yarize ngo ku mate computer science. Ngibyo biboro ngo arabikora ngo ntago biri guhanga. Aravuga ati rero ngiye ikintu ngiye gukora, ngiye gutandukana n'ubwenge. Abanyarwanda baramukunda, bamubwira ati ibi nibyo bintu byawe, ureke muri bya bindi bavuga ngo uri kutwigisha imibare, bayigira mu ishuri. Naho ubundi ushaka kwigisha imibare wayikora mu Cyongereza, kuko niho abazungu bagira bate baza nyine bareba bavuga ati iki kibazo gikorwa gutya, nyine aho ngaho n'umuntu ari gusacinga abikora mu Cyongereza. So content yo mu Rwanda bisaba gutandukana n'ubwenge. Niyo mpamvu guhera ubu ngubu content zose ngiye kujya nkora ntazajye muzatekereza ko ari ikintu cyubaka kizaba kirimo, ni content zifite ubutumwa gusa. Content idafite ubutumwa ntago nzajya nyikora. Nanjye ubu ngubu mfashe umwanzuro kugira gute gutandukana n'ubwenge, nkaba mu content creator nyiza hano kuri kamera. Ubwenge nyine tunge n'ubwenge tuzaba twaciye ukubiri, nuko hano kuri kamera nta bwenge nyine nivugira ibintu bya hirya no hino, babivuga gutera nungikiranya ibitekerezo. So content zo mu Rwanda nuko zubatse, nanjye nuko ngiye kujya nkora content. Murakoze.